Nk'uko mubibona, kino gipirizo ni icyatsi kibisi. Oh, mbega igipirizo cyiza cy'umuhondo! Ni icyatsi? Ni umuhondo. Ni icyatsi kibisi. Oh, kino gipirizo cyiza cy'ubururu mwagikuye? Ni icyatsi. Ni ubururu. Ni icyatsi. Ndi kubona kino gipirizo ari ubururu. Ni icyatsi. Ariko njye ndabona ari umuhondo. Mureke kuburana, kuko kino gipirizo ni icyatsi. Njye ndi kubona kino gipirizo gisa icyatsi. Oh, ratabaye duhuje ibitekerezo. Ko ndi kubona se gisa umweru? Ni icyatsi. Ni umweru. Ba neza urebe ko atari umweru. Ni icyatsi. Ndi kubona ari umweru. Ni icyatsi kibisi. Noneho rero ndi kubona utari kubyumva neza, reka njye kubaza uriya mwarimu. Kugiye? Ndaje. Mwari. Karame. Uko ubibona, kino gipirizo kiri gusa gute? Ndi kubona gisa umweru n'umukara. Ntabwo byumvikana, kinsubize njye kubaza n'uriya. Kalisa, mwiriwe. Mwiriwe neza. Kino gipirizo uri kubona gifite irihe bara? Sana ndebe. Iki ngiki ngiye ndimo ndabona atari igipirizo. Ikira. Ntabwo byumvikana. Yewe, nzi ahantu biri gupfira. Biri gupfira he? Ngewe mama wanjye yanyigishije ko rino bara risa umuhondo. Yego, mama yakwigishije ko ari umuhondo, ariko rino bara ntabwo ari umuhondo, ni icyatsi. Aho kugira ngo dukomeze kuburana ibintu bigaragara, niba ibitekerezo byawe bidahura n'ibyacu, reka twigendere. Isomo dukuyemo hano ni uko ukuri guhora ari ukuri, wabyizera utabyizera. Mwakoze gutega amatwi. Turabakunda cyane.